wa Republika ya Demokrasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi aravuga ko yiteguye gushoza intambara ku Rwanda. Shugi na yoki ke bazwi lokalite moko to babeti lisasi kongole mu bakufi. Ndamutse numvise ko bafasha gace na gatoya cyangwa bakarasi sasu rigahitana umunye Kongo. Umwe gusa si babiri. Umwe nzakoranya imitwe yombi y'inteko mbasaba uburenganzira kuko ni ku itegeko nshinga ribivuga ntangiza intambara ku Rwanda. President Tshisekedi aganira n'imwe mu mateleviziyo y'Kinshasa muramwumva mu kanya. Amagambo avuga ni amagambo utafata nk'imikino kubera uyavuze uwo ari we. Ibyo aribyo byose ni amagambo ari kuvugwa n'umukuru w'igihugu nubwo ayavuga nk'umukandida, ariko kuba umukandida ntabwo bivanaho yuko uyu munsi ari we mukuru w'igihugu. Umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda Alain Mukuralinda, mu myenda wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Felix Antoine Tshisekedi aravuga ko yiteguye gushoza intambara ku Rwanda niharamuka habonetse imbarutso. Mu ijambo yabwiye abayoboke be n'abandi bari baje kumwumva yiyamamariza ku kibuga cy'indege cya Njidi kuri uyu wa mbere, Perezida Tshisekedi yavuze ko nihagira umuturage we wongera gupfa azasaba inteko nshingamategeko imitwe yombi kumuha uburenganzira bwo gutera u Rwanda. Amagambo yasubiyemo aganira n'abanyamakuru ba televiziyo imwe y'i Kinshasa. Kugira ngo tubone amahoro hakorwa iki? Nuko umushozaho intambara kandi narabivuze ndongeye mbisubiyemo hano ndabibabwiye kubera ko nari narabibitse. Iki gitondo naganiriye na televiziyo imwe yo mu mahanga ariko sinashatse kubivuga. Nayibwiye ko nabigeneye mbere na mbere abaturage ba Congo aho nabivugiye cangwa, kandi ubu nibwo mbivugiye kuri televiziyo ya mbere yo muri Congo ahiwanyu. Haramutse habaye agatero gatoya gusa bariya mwabonye bishimisha bavugira i Nairobi, agatero gatoya gusa reba neza ku minwa yanjye. Ndahita mpamagaza mu nama imitwe yombi y'inteko nshingamategeko nk'uko itegeko nshinga ribinyemerera, hanyuma mbasaba uburenganzira bwo gutangaza intambara ku Rwanda. Ndabivuze kandi nkoresheje imvugo nyayo kubera ko ibyo ndanabyiteguye. Kandi rero uyu munsi ntibinasaba ko twohereza ingabo zo ku butaka mu Rwanda. Duhagaze iwacu dushobora kurasa kugeza i Kigali. De chez nous nous pouvons atteindre Kigali. Kuki bibaye ubu bitabanyije? Ni ukubera ko mbirambiwe. Bahimbye ririya kinamico ry'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ryaba ariyo abantu batazi ibyo barimo mwabonye Nairobi kugira ngo babone uko bongera guhurwaho M23. Murumva ko igihe cyose nabaga ndi mukuri iyo navugaga ko ntazigera nganira na M23 kubera ko nzi ko ari ibikoresho Leta ya Kigali ikoresha igenda ihinduranya uko ibishatse. Ndabizi ko ari mwe Abanyarwanda mubiri inyuma, ariko kuri iyi nshuro birahagije. Kandi nanabibwiye Abanyamerika ibyo nabwiriye abaturage cyangwa nari narabivuze na mbere. Mu kubaha Abanyamerika narababwiye nti murabona ko Kagame dusuzugura, nari narabibabwiye aradusuzugura. Ubu birakwiye ko haboneka umuntu uhagurukira kumuhagarika, kandi uwo muntu ni njye. Niyo mpamvu mbivuze mbisubiyemo, si urwenya. Kiriya kintu bakita ngo iki? Alliance des frères de Congo. Voilà. Suki na yoki ke bazui localité moko to babeti lisasi kongole mo bakufi. Icyo ndamutse numvise ko bafasha gace na gatoya cyangwa bakarasi sasu rigahitana umunye Kongo. Umwe gusa si babiri. Umwe nzakoranya imitwe yombi y'inteko mbasaba uburenganzira kuko ni ku itegeko nshinga ribivuga ntangiza intambara ku Rwanda. Ndabibabwiye baramutse babikoze ejo kuwa gatatu mu gihe Abanyekongo bazaba bajya gutora, imitwe yombi izabiteranye kugira ngo bampe ubwo burenganzira. Kandi ndabivuze ndimo ndababwira ko dufite ubushobozi uyu munsi. Ntibatinye, Abanyekongo ntibagire ubwoba na buke. Uyu munsi dufite ubushobozi buhagije bwo guhagarika amabi y'uriya muntu. Aujourd'hui les capacités de mettre cet individu hors d'état de nuit. Président Félix Antoine Tshisekedi mwabyumvise, président wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo aravuga ko yiteguye gutangiza intambara n'u Rwanda haramutse habaye imbaru to igaragara. Nahamagaye umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda Alain Mukuralinda, ntangira mubaza uko amagambo ya Perezida Felix Tshisekedi yakiriwe i Kigali.
amagambo avuga na amagambo utafata nk'imikino kubera uyavuze uwari we ibyo ari byo byose ni amagambo ari kuvugwa n'umukuru w'igihugu nubwo ayavuga nk'umukandida ariko kuba umukandida ntago bivana yuko uyu munsi ari we mukuru w'igihugu icyo ni kimwe icya kabiri ngarutse kuri ako nari ndangirijeho ni amagambo adakwiye umukuru w'igihugu ibihe byose yaba arimo ntago bimuvanaho iyo statu ntago bimuvana kuri urwo rwego ni amagambo sinaya gusa yavuze ejo tugendeye ku nayo yavuze mu bihe byashize hari igihe ari imbere y'urubyiruko ati uwashaka kuhirika ubutegetsi bwo mu Rwanda nzamushyigikira muri ibi bihe byo kwiyamamaza ati perezida w'u Rwanda ni nka Hitileri nzakora ku buryo arangiza nka Hitileri ati perezida w'u Rwanda sinzongera kuvugana nawe tuzahurira mu ijuru nk'uko narembye uvuze ayo si amagambo rwose akwiye umukuru w'igihugu ibihe byose yaba ari mu gihe cy'amatora yaba ari no mu bihe bisanzwe byo kuyobora igihugu hanyuma ikintu gikomeye cyane ni amagambo atajyana kwihumure ni amagambo atajyana ku mahoro ni amagambo atajyana ku ituze ni gashoza ntambara ariko icyamubabaje cyane iyo umurebye avuga urabona ko ashingira kuri ruriya rugaga Alliance Fleuve Congo rwashingiwe i Nairobi mu cyumweru gishize n'uwahoze ayobora akanama k'igihugu gashinzwe amatora Corneille Nanga na M23 irimo birasa naho byamubabaje nayo mpamvu asa naho yongera gutunga agatoki u Rwanda none se ko ibyo bintu byakozwe n'umuntu wari mu byegera bye bigakorwa n'umuntu w'umunyekongo agafatanya n'abandi banyekongo yabanje gukemura ikibazo abo banyekongo barimo bamubaza kuki mbere yo gusubiza abo banyekongo aho baba bari hose baba bari i Nairobi numvise guverinoma ya Kongo yaranashatse kwikorera guverinoma ya Kenya uretse ubwo guverinoma ya Kenya yabisubije iti hano abantu bafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo batekereza ni ibibazo abanyekongo twamye tubivuga ko bafite hagati yabo ni ibibazo abanyekongo bamubaza kuki ahita abyikoreza u Rwanda ngira ngo muri disikuru twabonye arimo atanga interview ni uko abivuga arabivuga ariko nta kimenyetso atanga ko noneho n'abariya bari muri Kenya cyangwa se n'abari ahandi nabo kuko ngo bashyizweho n'u Rwanda cyangwa se bashyikiwe n'u Rwanda ni abanyekongo bimubaza nabanza asubiza abanyekongo uwamwumvise aravuga ko isasu rimwe gusa niriramuka rirashwe hagapfa umunyekongo umwe gusa atari babiri ko azahita asaba imitwe yombi y'inteko nshingamategeko kugira ngo imuhe uburenganzira bwo gutera u Rwanda nongere mbikubaze umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda ibi murabifata nk'imikino cyangwa se murabifata nk'ibintu biteye impungenge nk'uko natangiye mbivuga amagambo nk'ariya avuzwe n'umukuru w'igihugu nubwo yaba ari umukandida nongere mbisubiremo ntago ari aya gufatwa nk'imikino ariko ku rundi ruhande reka dufate igihe cy'umwaka umwe gusa duhereye umunsi dusubira inyuma ibyo avuga ngo isasu rimwe niriramuka rirashwe muri uwo mwaka hamaze kuraswa amasasu angahe muri uwo mwaka hamaze kwicwa abantu bangahe muri uwo mwaka hamaze gusendera abantu bangahe b'abanyekongo hejuru y'amasezerano we ubwe yagiye yishyiraho umukono ntashyire mu bikorwa uyu munsi se nibwo nyine isasu rimwe niryiyongeraho biraba bihinduye igise kuri ibyo ngibyo tumaze kuvuga ibyo ngibyo nibyo navuze ko ari gushoza intambara gusa nyamara yaba u Rwanda yaba ibihugu byo mu karere byariyemeye byiteguye kuba byamufasha byafasha guverinoma ko ngo ibishyize mu bushake gukemura kino kibazo mu nzira y'amahoro tunagarutse kuri disikuru urimo umbazaho we ku giti cye nka perezida wa repubulika yarangije kuyidekarara aravuga ati ndabishaka hatari ku itegeko nshinga rimbwira ko mbanza kubaza inteko ku giti cye nka perezida ku giti cye nk'ukuriye ubutegetsi nyubahiriza tegeko executive yarangije kudekarara intambara ariko amategeko yamubwira ko bigomba guca mu nteko ku banyakigali bumvise amagambo ya Tshisekedi uvuga yuko afite ubushobozi ko ingabo ze zifite ubushobozi bwo kurasa ikigali zibereye muri Kongo abanyarwanda batuye uwo mugi atari abo ngabo gusa n'abandi batuye ahandi hashobora kugerwa n'ayo mashashu abo ngabo murababwira iki
icyo nababwira nuko abanyarwanda bakomeza gutuza bakomeza kugana gukora imirimo yabo kuko umutekano wabo urarinzwe uyu munsi ingabo z'u Rwanda zitangiye kurinda sinejo hashize umutekano usanzwe urinzwe ale mukuradinda umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda ndagushimye cyane kubwa kakanyuhaye ijwi rya Amerika murakoze cyane